Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda muba natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no kw'isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ndetse n'andi makuru bari kuvugwa ndetse n'andikwa mu binyamakuru bitandukanye, yaba ibyo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no kw'isi hose. Niba ari ubwa mbere dukurikiye, uyu ni wo mwanya ngo uri munsi ya video ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'aba natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Ndizera ko mwatangiye kugenda mubibona ku mashusho, nuwa mwezi na Deje wamamaye muri filimi nyarwanda by'umwihariko muri filimi ya City Maid nkanana, akaba ari inkuru nziza ndetse akaba ari n'ibirori kuri we aho ari kwitegura ubukwe mu minsi ya vuba, ndetse akaba ari n'amakuru yari yaragizwe ibanga rikomeye, ariko twe tukaba twabashije kuyamenya, tukaba tugiye kubabwira byinshi birambuye kuri ubukwe bwe, aho buzabera, amatariki buzaberaho ndetse nuko buteganyijwe, dore ko ari ubukwe buzabera mu bihugu bibiri. Nibyo tugiye kugarukaho rero mu buryo burambuye. Mbere yuko rero tugaruka kuri ubukwe, reka tubanze tubabwire iby'ingenzi wamenya kuri uyu mukobwa umaze kubaka izina muri sinema y'u Rwanda. Amazina ye rero yitwa Wamwizi na Deje, akaba azwi cyane nkanana muri filimi y'uruhererekane inyura kuri televiziyo y'u Rwanda ya CITY MAID. Akaba rero yaramenyekanye nka Catherine muri filimi yamwitiriwe nayo yitwa Catherine n'izindi zitandukanye. Akaba rero yaravukiye anakurira mu mujyi wa Kigali aho yigiye amashuri abanza ndetse na yisumbuye, nyuma gakomereza mu kwiga gukina sinema, dore ko kuva kera yabikundaga. Uyu rero akaba amaze kugaragara mu mafilimi atandukanye, amafilimi rero yagiye amuhesha ibihembo bitandukanye, dore ko kugeza ubu ngubu rero amaze kwegukana ibihembo bigera kuri bitatu yagiye ahabwa abikesha gukina sinema, aho rero yagiye aba umwe mu bakinnyi beza akagenda atorwa ndetse n'abantu batandukanye bakagenda bamukunda, dore ko kuri ubu ngubu rero yabikuyemo na business ikomeye, aho ufite inzu ikora ibijyanye n'imyenda yitwa Nana Design Collection. Akaba ari inzu iherereye mu mujyi wa Kigali, akaba rero akora ibijyanye no guhanga ndetse no kugurisha imyambaro itandukanye ya Made in Rwanda. Kuri ubu ngubu rero akaba ari mu myiteguro y'ubukwe, akaba rero ari ubukwe agiye gukora mu mpera z'uyu mwaka wa 2021. Na makuru rero amenyekanye nyuma y'uko ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2021 ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hacicikanye mafoto uyu nana ari kumwe n'umugabo, bamwe rero bagakeka ko yakoze ubukwe, gusa rero icyo gihe byaje kurangira bigaragaye ko ubu atari ubukwe yaragiye gukora, ko ahubwo yari yasohokanye n'umukunzi we, umukunzi w'icyo gihe rero amazina ye atarabashije kumenyekana, gusa tukaba twabashije kumenya ko uyu mukunzi we yitwa Damas, akaba atuye mu gihugu cy'Ububirigi. Icyo gihe rero aya mafoto akaba yaragaragaye nana ari mu gihugu cyangwa se aho yari ari mu mujyi wa Dubai, aho yari yaragiye mu biruhuko ari kumwe n'umukunzi we. Ibintu rero byakomeje kugenda bivugwa, bamwe bakavuga ko yakoze ubukwe, gusa icyo gihe rero ibi bikaba abyari ibihuha. Amakuru rero dufite kuri ubu ngubu ni uko ubukwe bugiye kuba, aho biteganyijwe ko rero imihango yo gusaba nana ndetse no kumukwa izaba ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021, bikazabera mu gihugu cy'u Rwanda nk'uko rero amakuru akomeje kugenda abigarukaho ndetse anabisobanura. Naho gusezerana imbere y'Imana bikazabera mu gihugu cy'Ububirigi, aho umukunzi we rero witwa Damas amaze imyaka igera kuri itatu asanzwe atuye, akaba rero ariho imihango y'ubu bukwe bwabo izakomereza. Makuru rero tugera bavuga ko muri iyi minsi inshuti z'uyu mukobwa zabanye nawe mu bihe by'ubukumi bwe zikomeje kumutegurira ibirori byo gusezera ku rugano, aho bazasangira ndetse bakagenda banishimira ku kuba barabanye neza ndetse bakanamwifuriza kuzajya kubaka urugo rwe, aho rero agiye kujya gukomereza ubuzima ku wundi mugabane ndetse akabana n'uwo yihebeye, dore ko rero n'umwe mu bakobwa bagiye bakora cyane ndetse sinema ikaba yaranamuhiriye, dore ko kugeza ubu ngubu n'umwe mu bantu bagiye begukana ibihembo bitandukanye, dore ko kugeza ubu ngubu amaze guhabwa ibihembo bigera kuri bitatu. Urukundo rwana na Damas rero rwagizwe ibanga rikomeye kubw'umutekano wabo bombi. Wamwizi na Deje akaba yaramamaye
muri filimi rero nyarwanda aho yakinnye muri filimi ya City Maid Rwasibo Mutoni Catherine Nkubito ndetse n'izindi zitandukanye kuburu ubu ngubu rero akabakunzwe cyane muri filimi ya City Maid ndetse no muyitwa Ejo Sikera aho agenda kina abantu benshi bakagenda bishimira ko akina neza ndetse ko ari numukobwa ugenda ugaragaza ko kugeza ubu ngubu rero yitwara neza nkuko rero tubibabwiye akaba ari mu myiteguro ihambaye aho agiye gukora ubukwe n'ubukwe buzaba ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2021 aho azasabwa ndetse akanakwa mu muhango uzabera I Kigali nyuma yaho rero ibyo gusezerana imbere y'Imana bikazakomereza mu gihugu cy'Ububirigi aho umukunzi we aherereye kugeza ubu ngubu rero ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye by'umwihariko ku rubuga rwa Instagram akaba ari inkuru ikomeje kugenda igarukwaho ndetse ikanavugwa cyane aho rero bamwe bakomeje kugenda bamwifuriza imyiteguro myiza ndetse n'ubukwe dore ko rero numwe mu bantu bagiye batanga ibyishimo by'umwihariko binyuze muri filimi nyarwanda nkubitse ko rero nana kugeza ubu ngubu akaba afite umwana w'umuhungu yabyaye mu mwaka w'2009 uyu mwana w'umuhungu kaba yitwa Ganza yamubyaye kirangiza twiga tronkome bivuze rero ko kugeza ubu ngubu uyu mwana wa nana afite imyaka 12 y'amavuko nana rero asobanura ko Ganza ari byo byishimo bye yava kagera ko nta kintu na kimwe kiramuha ibyishimo nk'ibyo afite kuba afite uyu mwana w'umuhungu rero kugeza ubu ngubu akaba agenda agaragaza ko urukundo rwe ndetse ko yishimiye no kujya kubaka aho yakomeje kugenda rero agaragaza cyangwa se aho atigeze na rimwe ashyira hanze amafoto agaragaza uyu mukunzi kiretse ku itariki ya 19 ubwo Young Grace akaba rero inshuti ya kadasoka yuyu nana yashyiraga hanze amafoto ari kumwe n'uyu Damasi na amafoto yagiye hanze ndetse ateza n'urujijo dore ko icyo gihe rero bamwe bakomeje kugenda bavuga ko yakoze ubukwe gusa rero amakuru yaje kugaragara icyo gihe nuko abangaba bari basohokeye mu mujyi wa Dubai aho uyu nana yari ari kumwe n'umukunzi we bari mu biruhuko gusa icyo gihe byaravuzwe cyane ndetse binagarukwaho ubwo benshi bakomeje kugenda bavuga ko yaba yakoze ubukwe gusa nyuma yaho yaje kubeshyuza aya makuru avuga ko ari ibiruhuko yari arimo ndetse ko ari no gutembera bisanzwe nta bukwe yigeze akora rero kuri ubu ngubu nk'uko tubibabwiye akaba ari mu myiteguro y'ubukwe bwiwe bugiye kuba gutangira ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021 kuri ubu ngubu rero ibirori bya Bride Shower ye bikaba bigiye gutegurwa ndetse tukazanabagezaho inkuru irambuye uko bizakomeza kugenda bikurikirana tukaza agenda tubibagezaho uwo icyo usabwa nta kindi rero no kureba munsi ya video ugakora subscribe kugira ngo uzakomeze ugenda ubona update zitandukanye zijyanye n'ubukwe bwanana wagize na rikomeye muri filimi nyarwanda ndetse akaba yaratanze ibyishimo ndetse akagenda nakundwa n'abatari bakeya aho rero ubu agiye gutangira ubundi buzima agashinga urugo ndetse agakomeza kugenda ajya cyangwa satera n'indi ntambwe ngayo nguko rero aya ni amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda ngo sabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe turabakunda cyane